Reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa aneza cyane wowe dawe makutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi ahorereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uranze igihugu cy'u Rwanda. Reka twifurize gukomeza kugubwa aneza. Nanone reka tubonere kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Nshuti mukundwa, rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe n'amakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru y'incamugongo ikomeje kugenda yumvikana cyane mu karere ka Rusizi, aho umugabo aje gupfa urw'amarabira. Bikaba bikomeje kugenda bitangazwa ko uyu mugabo ashobora kuba azize amahembe, nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho n'umugabo hano mu karere ka Rusizi. Umugabo witwa Nzeyimana Kariste w'imyaka 48, bikaba bikomeje kugenda bigarukwaho ko aje kwitaba Imana cyangwa se aje gupfa urw'amarabira, ariko bikaba bivugwa ko ashobora kuba ari amahembe bamuterereje ariyo amuhitanye. Nk'uko amakuru ari kugenda bigarukwaho, uyu mugabo ngo yaragiye kuri banki gufata amafaranga, ariko ageze mu nzira biranga birangira ahise yitaba Imana. Muri wowe ushobora kubise wibaza ibibazo byinshi, kwa bibaje ati se uyu mugabo yaba yitabye Imana mu buhe buryo se? Anyuma yuko apfuye urw'amarabira baje kubahakurwa ubuhe butabaza, baje kubahakurikiraho iki? Ese ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi bwo bwa gutangaza iki kuri urupfu rw'uyu mugabo upfuye urw'amarabira? Byose rero ukomeje kugenda wibaza ukaza kuza kubisobanukirwa muri iyi nkuru ya none. Icyo tugusaba ni ukudutiza umwanya wawe muto cyane, ukadutega amatwi ukagera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'aya makuru akomeje kugenda ariza abenshi hano muri kano karere ka Rusizi. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka twisabire ukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ntiwibagirwe ukanda kunzogera kugira ngo ntitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu ba mbere inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri igatanu. Kurashia cyangwa se paritaje ya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe, ikindi wagiye ukora like, ujye hasi muri comment usiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane, byiza ubishime ndetse n'ibyo nabyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tugeza amakuru acukumbura mu buhanga, amakuru acukumbura mu bushobozi ndetse amakuru uyizewe cyane. Nkwayikazi. Uko twari tubikomojeho ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru yababaje abantu benshi mu karere ka Rusizi, aho umugabo yarafashe umuhanda agiye agushaka amafaranga kuri sako hano muri kano karere ka Rusizi, ariko yagira mu nzira bikarangira ahise agwa hasi akahita ahasiga ubuzima. Amakuru akomeje kugenda agarukwa kuri iyi nkuru nuko uyu mugabo mu makuru adafitiwe gihamya nuko ngo ashobora kuba yaje kuba yakohererezwa amahembe akaba ariyo amuhitanye. Benshi rero akaba ariyo makuru bakomeje kugenda batanga. Uyu mugabo nkuko byakomeje kugenda abitangazwa akaba yaje gupfa urw'amarabira ubwo yarageze mu muhanda agiye kuri banki cyangwa se kuri sako gushaka amafaranga. Abaturage baje kuganira n'itangazamakuru bakaba baritangarije ko uyu mugabo ngo bagiye kubona bakabona yituye hasi, ngo bagiye kumwegera ngo bibamuramira basanga umugabo yamaze gushiramo umwuka, aribwo ngo bagiye bashaka amazi bamusukaho bagira ngo bareko bamuhembura, ariko biba iby'ubusa birangira uyu mugabo ahasize ubuzima. Amakuru yaje gutangwa na bamwe mu bari baje kumutabara bakaba atangaje ko uyu mugabo atari gusa ahubwo ashobora kuba yohererejwe amahembe akaba ariyo amuhitanye. Iyi ni inkuru iri kugarukwaho cyane hano muri kano karere ka Rusizi ndetse inababaza abatari bakeya. Natwe rero tukaba tuje kugira ngo tuguhe idonide, tuguhe aya makuru, tugusasanurire iby'aya makuru ndetse n'uburyo cyaje kuba yakohererezwa aya amahembe nk'uko biri kugenda abigarukwaho. Gusa aya akaba ari amakuru ari kugenda atangwa na bamwe mu baje kuba bamutabara, ndetse akaba ari amakuru adafitiwe gihamya koko niba koko uyu mugabo yaba yishwe n'amahembe, ndetse bikaba byakomeje kugenda bitera urujijo abantu benshi bagiye batandukanye abaje kuba babona uburyo ki uyu mugabo yaje kuba yapfamo. Abaturage batangaza ko uyu mugabo yaje kuba yahitanwa n'amahembe, bakaba bashingira ko ujya kubona ukabona umuntu arapfuye ndetse agapfa urupfu rutunguranye nta burwayi busanzwe bari basanzwe bamuziho. Rero bayinjiriro kaba bakeka ko
ko uyu mugabo ngo yaba yahitanwe n'amahembe. N'umugabo witwa Nzeyimana Karisiti w'imyaka 48 wo mu mudugudu wa Mugonero akagari kagahengeri mu murenge wa Gitambi, akaba yapfuye urw'amayobera cyangwa se akaba yapfuye bitunguranye ubwo yerekezaga akubikuza amafaranga kuri sako. Byabaye ahagana isa 9 kuri uyu wa gatatu kuri itariki ya 17 Nyakago mwaka w'2024, akaba ari bwo inkuru y'incamugongo yaje kumvikana muri kano karere ka Rusizi. Benshi rero bakaba bakomeje kugenda baterwa urujijo na buryo ki uyu mugabo yaje kuba yapfamo. Umuseke dukesha inkuru wamenye ko nyakwigendera yaratwawe kuri moto ageze mu nzira asaba umotari guhagarara maze ahita ashyiramo umwuka. N'uyu mumotari nawe bikaba byaje kuba byamutera ihahamuka ndetse binamutera ubwoba abikomeye cyane, bitewe n'uko uyu muntu ngo yamusabye kuva kuri moto ubundi ngo agahita yicara hasi ndetse agahita ahita apfa ko kanya. Uyu mumotari rero nawe akari wahise atabariza uyu umugabo. Amakuru avuga ko Nzeyimana yari afite ubumuga yatewe n'impanuka y'imodoka, gusa ngo yari amaze iminsi arwaye, bikaba bikekwa ko yaba yarozwe cyangwa se yaba yohererejwe amahembe nk'uko byakomeje kugenda abigarukwaho n'abatari bakiye hano muri kano karere ka Rusizi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitambu James Mandarura yabwiye Umuseke dukesha inkuru ko uyu muturage yaguye mu nzira ajya kubikuza amafaranga yasaza neza kuri sako ya Gitambu. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gitambu akaba yagize ati yarasanzwe afite uburwayi bukomeye yatewe n'impanuka yakoze mu myaka 6 ishize, akaba yararwariye mu rugo nk'ibisanzwe, ariko bikaba byaje kuba byatungurana uburyo ki yaje kuba yagwa mu nzira, dore ko yaratwawe n'umumotari ngo yagera mu nzira akabwira uyu mumotari ngo anabe amukuye kuri moto, yamukura kuri moto akicara hasi ndetse akaba yahise apfa ako kanya. Ibyo byakomeje kugenda bitera abantu benshi urujo ngo no hari kugenda hava amakuru amwe namwe avuga ko uyu mugabo ashobora kuba yaba yatezwe cyangwa se yohererejwe amahembe. Gitifu Mandarura yasabye abaturage kujya bivuza hakiri kare. Ubwo twakoraga iyi nkuru hakaba hari hagitegerejwe urwego rw'ubugenzacyaha aribu na polisi kugira ngo umurambo upimwe hafatwe icyemezo cyo kuba abawushyingura. Ni inkuru iri kugarukwaho cyane hano muri kano karere ka Rusizi, natwe tukaba twari tuje kugira ngo tuguhe update z'iyi nkuru. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, reka twisabire gukanda kuri subscribe cyangwa subscribe, niwe bagiye gukanda kunzogera kugira ngo tujye dushyira amakuru cyangwa ibiganiro notification ujye uzibona uri mu ba mbere. Inkuru zacu ujye uzikurikirana agatanu kuri gatanu kurashaka cyangwa se partage aya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe. Ikintu niwe bagiye gukora like ujye hasa no muri comment wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibi nabyo binenge kugira ngo tubone ujye dukosora tujye tukigeza amakuru acukumbura mu buhanga, amakuru acukumbura mu bushobozi ndetse amakuru uyizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru unaka agaruka.